Ngo urashaka ngo uje iwanjye, ngo umaze gutanga mituweli, ngo ni kimwe iwanjye sinzi nagira none urayifite, ibyo ntabwo bikureba. Birandeba kuko ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge. Naho Abaturage bose ndabashinzwe, ngomba kumenya ubuzima bwanyu uko buhagaze, uko mwitwara mu baturage. Mituweli iri hehe? Aho njyama ntibikureba, n'izo mituweli ntibikureba, kandi aho ngwaye nabyo ntibikureba. Ari isosi y'inyama wari wanzanira iwanjye, kari ibishyimbo wari wanzanira iwanjye, we. Mituweli irakenewe, wakambara ubusa, waba urara cyangwa se wari, ibyo ni bine, ariko mituweli yo irandeba. Ni nawe yamvanye ikantarange nkaza kukureba. Ikantarange waturutse? Yaturutse mu gihe. Mbona se udasa nk'umuyobozi bakwangaje cyane? Hanyuma se iri ntabwo ari ipeti? Iriya peti. Hey, paningi nayo matukora y'amasuku niho narangiye. Urankunda se? Hey, ahubwo reka mubwire, bitaraba nabi zana mituweli cyangwa se njye mwereke uwo ndiwe none. Umva muyobozi we rero, sibyo? Njya nkubwize ukuri, niba naho mu izuru ryawe umucumi. Hey, ubwo bivuze ngo ntayo iramba, ariko kamubaza umubwire uramutse cyangwa nta nibwo umuha. Reba hano nkubwire. Genda gake. Reba nkubwire, uriya maguru yawe gira vuba. Hajya mituweli ntajya bishyura angahe? Zana bitatu. Bitatu na minisitiri ntabwo ku buyobozi bwa leta. Kamubwire, ndava hano nyafite ninayabona niho nta buzima ndabusiga. Ngaho utegereza umugore wanjye aze gukora, hanyuma muze mubivugane, kuko njyewe sibigenda. Umugore wawe yarayamaye, ndayafite. Angahe? Niwe habure yamaye bitatu, hasigaye bitatu byawe yazana. Ibitabo kirangamimerere simbifitemo, simufite, zira mu rugo. Umva nkubwire, weho niba udashaka hari murore kuri we, zana amafaranga ngende mve hano. Ariko iyo ubona igishyimbo gihenze, ibigori bihenze, imyaka ihenze ku isoko, kandi ufite imyaka imitobe yuzuye ibigega, wakunze waka imitobe yuzuye ibigega, icyo uzanye. Ibyo byose narabiruhiye, nabyukaga mu gitondo nkajya kwiga, nibyo bingejeje aho ngeze aha. Ubwo rero wowe utarize, amakaye niba yarakuremereye, ibyo ntabwo bindeba. Icyo ngusaba ni mituweli, Hanyuma ku neza cyangwa ku nabi. Hanyuma nk'umuyobozi nkawe uba utanga reimbursement, ubufasha nyine, kwita ku bakene n'abarwayi n'ibirayi byigendera mu muhanda, nawe ukomeza ari cyo kibitoki unzaniye, iki unzaniye hano, ngaho se mereza, ariko ubwo wenda akayoga. Tukakubyara sinarindi nawe iswa kubyara sitwa turi kumwe, ahubwo wowe zana mituweli yangenza. Ngaho rero imba nta mwizuru ryawe, ngaho mfuna mbona urenga. Umva mubwire. Kuko njyewe sinatanga mituweli, kuko njye sinjya ndwara. Niko ujya ukaraba akumiro n'umusozi w'ifundi, Yesu we! Aho ugendera n'amazi. Yesu atabara itorero, ibi byawe se, ariko urabizi. Reka njye nkubwire rero umuyobozi, ko twumvikane, sibyo? Urayamanuye. Ngaho ima ay'agasabune, hanyuma kuri ibi bintu reka kumenya ubu sindi kukunukira twicaye. Urayama ntuyama? Hanyuma se nijoro urarana n'umugore? Urayama ntuyama? Ibyo byari kera, umva. Urayama sha. Rekeraho. Urayama. Rekeraho sha. Urayama. Rekeraho. Twumvikane iby'amani tubireke, amafaranga yawe. Amafaranga uze kuza kuyafata. Ejo turabisezeranye, sawa? Kagenda, ariko usanga wisubiyeho kandi ucishe make, kuko nyine umuyobozi mfite ikarita ibinyemerera, ntabwo ushyiraho ushaka. Ngaho genda ugereyo. Sawa. Niba nta mu mazuru yawe ufite, ngaho genda. Sawa. Nta na mituweli nzatanga, wumve ko narwara.